Ku bitangazamakuru nka Indian Today ndetse n'ibindi, nta yindi nkuru iri kuvuga uretse inkuru ya Shah Rukh Khan. Biri kuvuga ko uyu mugabo ari mu byago byo kuba yakicwa mu gihe adakoze ibyo ari gusabwa n'ibyihebe. Mu gitondo cyo kuwa kane, tariki ya 7 ukwezi kwa 11 24, nibwo polisi yo mu Buhinde yakiriye telefone bayibwira ko batagifite ubushobozi bwo kurinda Shah Rukh Khan. Uyu Shah Rukh Khan rero amaze iminsi yakira telefone z'ibyihebe bimubwira ko agomba gutanga arenga miliyoni 59 z'amadolari. Nguhaye ikaze kuri Travel Rwanda YouTube channel, wasangaho amakuru yizewe utasanga ahandi. Njye ndi Mbonimpa Jante. Polisi ya Bandra mu Mumbai mu Buhinde yakiriye telefone yanditse mu mazina ya Faiz Khan, wavugaga amagambo y'iterabwoba, bavuga ko umusitari wa Bollywood agomba kwicwa mu gihe adatanze miliyoni 59 z'amadolari. Aya mafaranga ngo agomba kuva mu mufuka wa Shah Rukh Khan, bitabaye ibyo ngo agomba kuba yakicwa. Polisi yo muri Bandra mu Buhinde, ubwo yageragezaga kubaza uwagaragaye mu mazina ya Faiz Khan ku byerekeye iterabwoba riri kuvugwa, uyu Faiz Khan yavuze ko yibwe telefone kuri tariki ya 2 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka. Yavuze ko kandi iyi telefone ye yibwe ariyo yakoreshejwe mu gihe bari bari gutera ubwoba Shah Rukh Khan. Uyu Shah Rukh Khan nawe wivugira ko nawe ubwe ari umwami wa Bollywood, ari mu byago bikomeye byo kuba yakwicwa bitewe na filime amaze iminsi akoze yitwa Jawan ndetse n'izindi filimi amaze iminsi ari gukora. Ubwo bamubazaga kuri iri terabwoba yumvise kuri social media ndetse no ku matelefoni bamuhamagara bamubwira ko agomba kwicwa, uyu mugabo yavuze ko ibyo ngibyo bitamureba, ko agomba kwikomereza imishinga ye yo kwamamaza filime yitwa Jawan. Uyu mugabo usanzwe uzwiho ko ari icyamamare mu Buhinde ndetse no ku isi hose nk'umukinnyi w'amafilime ndetse akaba n'umuhanzi w'indirimbo za kabuhariwe, uyu ni umusitari kabuhariwe kandi akaba yaratsindiye ibihembo byinshi bitandukanye byo gukina amafilime. Mu busanzwe uyu mugabo yari asanzwe afite abasekirite cyangwa se aba bouncer bamurinda babiri bonyine, aribo yagendanaga nabo mu buryo bwo kumucungira umutekano, ariko kugeza uyu munsi abapolisi ndetse n'abofisiye batandukanye bari kumugenda uruhande kugira ngo barebe ko bacunga umutekano we. Iri terabwoba riri gukorerwa Shah Rukh Khan ntabwo ari we wenyine riri gukorerwaho, kuko mu minsi yashize uwitwa Salman Khan nawe bamuteraga ubwoba bamubwira ko agomba kwicwa mu gihe adatanze asaga miliyoni 8 z'amadolari. Ibi byihebe byo mu Buhinde biri kubangamira cyane bano bakinnyi b'ayo mafilimi b'ibyamamare, bitewe n'uburyo bari kwamamara ndetse n'uburyo bari kwamamazamo ibikorwa byabo. Kuri iyi nshuro iri terabwoba riri gukorerwa uwitwa Shah Rukh Khan riri kugaragara ku buryo riri no kumubuza gukora imwe mu mirimo ye yo kwamamaza amafilimi arimo gukora.